mu rukerera rwo kuwa gatanu tariki ya 30 z'ukwa munani 2024 hasohotse itangazo risezerera bamwe mu basirikare bo mu ngabo z'u Rwanda RDF harimo n'abakomeye. Perezida Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda RDF mu rukerera rwo kuwa gatanu tariki ya 30 z'ukwa munani 2024 nibwo yirukanye abasirikare bakuru barimo General Major Martin Nzaramba, Colonel Dr Etienne Uwimana n'abandi bofisiye 19 bakuru n'abato. Umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda Brigadier General Ronald Rwivanga yabwiye ikinyamakuru cyandika hano mu Rwanda ari kigihe ko General Major Nzaramba yirukanwe kubera ruswa no gukoresha n'abamafaranga yaragenewe kwita ku mibereho y'abasirikare ubwo yari mu nshingano nk'umuyobozi w'ikigo cy'imyitozo ya gisirikare cya Nasho. Colonel Dr Uwimana we yirukanwe kubera amakosa akomeye no kunyuranya n'amahame n'indangagaciro za RDF. Usibye aba, Rwivanga yasobanuye ko abandi birukanwe barimo abakoze ibyaha bya ruswa n'indi myitwarire mibi. Yavuze ko RDF yiyemeje kutazadoka ku ihame ryo kurwanya ruswa, imyitwarire mibi no kutagira ikinyabupfura mu bayigize. Mu kwezi kwa gatandatu 2023 nabwo Perezida Kagame yari yirukanye mu gisirikare abajenerali barimo Major General Aloys Muganga na Brigadier General Francis Mutiganda. Usibye aba, hirukanwa abasirikare bandi 116 mu gihe abandi 112 amasezerano yabo yaseshwe. Abo basirikare bakuru nabo birukanwe kubera amakosa n'ibyaha bijya kumera nk'ibyaba. Icyo gihe byatangajwe ko General Major Aloys Muganga yirukanwe kubera impamvu z'ubusinzi bukabije. Brigadier General Francis Mutiganda yirukanwe kubera gusuzugura inzego za gisirikare. Ese bigenda bitenga umusirikare wo mu ngabo z'u Rwanda yirukanwe mu ngabo? Na ayahe makosa ashobora gutuma yirukanwa se? Reka tugaruke ku mpamvu zishobora gutuma umusirikare wo mu ngabo z'u Rwanda RDF yirukanwa. Wumva we ntiyahindutse ni Gustave Abayisenga. Niba ari ubwa mbere unyumvise ukaba ukunze ibyo dukora, banza kandi subscribe kugira ngo inkuru zikurikiraho zitagucika. Bahaye ikaze. Mu mpamvu zituma umusirikare yirukanwa mu gisirikare harimo amakosa akomeye ajyanye no kuba atarubahirije indangagaciro za gisirikare. Harimo nko kutarangwa n'indangagaciro ziranga ingabo z'u Rwanda, zirimo kuba umuntu agomba kubaha inzego za gisirikare. Umusirikare wagaragaweho ruswa cyangwa amacakubiri, amatiku, kurema uduce n'ibindi nawe abashobora kwirukanwa. Gusesa amasezerano mu gisirikare bibaho iyo umukoresha abonye ko nta mpamvu yakomeza kuyubahiriza cyane biturutse ku myitwarire idahwitse. Umwuga w'igisirikare ni umwe mu myuga ikomeye ndetse ifite imiterere yihariye kandi mu mikorere yawo ugira amategeko awugenga, ari nayo abawukora bagomba kugenderaho. Igisirikare aho kiva kikagera ku isi hose kiba gifite amategeko n'amabwiriza agenga abagikoramo mu rwego rwo kurushaho gufasha abakora uwo mwuga kugendera ku murongo umwe kandi bahuje umugambi. Iyo uvuze ikinyabupfura no kugendera ku murongo umwe, abenshi bahita bafatira urugero ku ngabo z'u Rwanda RDF, kuko usanga akenshi abazirimo barangwa n'ikinyabupfura, guca bugufi no kugendera ku mategeko. Nubwo bimeze bityo ariko rimwe na rimwe hasohoka amatangazo y'abahoze mu ngabo z'u Rwanda basezerewe muri uwo murimo cyangwa se birukanwe kubera impamvu zitandukanye. Birumvikana kuko nyuma yo kuba ari abasirikare banakosa. Ni bimwe mu bigize ikiremwa muntu. Ibyo kwirukanwa ni ibintu bikunze gutungura benshi bakibaza uko abasirikare bashobora kwirukanwa cyangwa kutongererwa amasezerano. Ndetse rimwe na rimwe ugasanga harimo n'abasirikare bakuru. Ibi ntibikwiye gutungurana, cyane ko umwuga wose ugira amahame, amabwiriza n'amategeko agomba kubahirizwa ku bawukora. Bitaba ibyo bakirukanwa cyangwa bagahabwa ibindi bihano. Guhagarikwa mu kazi by'agateganyo no kwirukanwa ni bimwe mu bihano bihabwa abagize ibyo batubahiriza mu ngabo z'u Rwanda. Iteka rya Perezida wa Repubulika rigenga statut idasanzwe y'ingabo z'u Rwanda ryo muri 2020 rigaragaza ko hari impamvu nyinshi zishobora gutuma umusirikare yahagarikwa kuri uwo murimo. Izo mpamvu zirimo izishobora gutuma ahagarikwa by'agateganyo cyangwa yirukanwa burundu mu gisirikare bishingiye ku kutubahiriza amategeko agenga uwo mwuga. Umusirikare ashobora guhagarikwa kubera ikurikirana kosa, ikurikirana cyaha n'ikurikirana myitwarire. Aha nizere ko wumvise nibura amagambo 3 y'ingenzi: ikosa, icyaha n'imyitwarire. Aha ndagira ngo mbafashe gusobanukirwa neza. Kubirebana n'ihagarikwa ry'umurimo wa gisirikare kubera ikurikirana kosa cyangwa se ikosa yakoze,
byemezwa na minisitiri abisabwe n'umugaba mukuru w'ingabo hakurikijwe uburyo ihagarikwa ku mirimo ritewe n'imyitwarire y'umusirikare inyuranye n'amategeko agenga imyitwarire ya gisirikare. Guhagarikwa ku murimo kubera ikurikiranwa ku myitwarire inyuranye n'amategeko agenga imyitwarire ya gisirikare birangiriye igihe cyo guhagarikwa kubera impamvu z'imyitwarire kirangiye. Umusirikare ukurikiranweho icyaha ahagarikwa ku murimo y'urukiko rutegetse ko afungwa by'agateganyo cyangwa rumutegetse ibyo agomba kubahiriza igihe afunguwe. Aha birumvikana ko bitewe n'icyaha akurikiranweho igisirikare cy'u Rwanda RDF gishobora kubona ko bidakwiye ko akomeza kuba mu ngabo z'u Rwanda. Ku bijyanye n'ihagarikwa kubera ikurikirana cyaha, umusirikare akatwa 1/3 cy'umushahara we buri kwezi akanatakaza uburenganzira bwo kuzamurwa mu ipeti ryisumbuyeho. Iyo umusirikare wahagaritswe ku murimo kubera gukekwaho icyaha bigaragaye ko ari umwere, asubizwa uburenganzira bwe yari yarambuwe. Gusa nanone iyo kimuhamye agahabwa igihano kirenze imyaka 2 ahita yirukanwa. Ibyo birebana no guhagarikwa by'agateganyo. Bigira igihe birangirira nko kuba ubushinjacyaha bwa gisirikare bwashyinguye dosiye, kubukurikiranweho icyaha agizwe umwere cyangwa umusirikare yarangije igihano cy'igifungo kiri munsi y'imyaka 2. Ibi byo ni ibijyanye no guhagarikwa by'agateganyo. Akenshi mu matangazo asohorwa n'igisirikare cy'u Rwanda agaragaza ko hari umubare runaka w'abasirikare birukanywe kubera amakosa y'imyitwarire. Mu mwuga w'igisirikare ni byinshi bifatwa nk'amakosa y'imyitwarire, birimo nko gukora ikibujijwe cyangwa kudakora igitegetswe, byaba ku bushake cyangwa ku burangare bishobora kubangamira inshingano za gisirikare, kutumvira amabwiriza yatanzwe mu buryo bwubahirije amategeko n'abakuriye umusirikare cyangwa igikorwa cyose cyanduza isura ya RDF. Ubusanzwe hari impamvu nibura 12 zishobora gutuma umuntu ariko igisirikare nk'uko iteka rya Perezida wa Repubulika ribigaragaza. Izo zirimo kujya mu kiruhuko cy'izabukuru, irangira ry'amasezerano y'umurimo, iseswa ry'amasezerano y'umurimo, gusaba bikemerwa, gukurwa mu kazi no gusubizwa mu buzima busanzwe. Hari kandi kugabanya umubare w'ingabo, kwirukanwa, kwimurirwa burundu mu rundi rwego rwa leta, kunyagwa amapeti ya gisirikare, gukatirwa burundu igihano cy'igifungo kingana cyangwa kirenze imyaka 2 n'urupfu. Nko kubirebana no gusesa amasezerano cyangwa kuyongera, hari ubwo umukoresha abona ko nta mpamvu yakomeza kuyubahiriza cyane cyane biturutse ku myitwarire idahwitse. Icyo gihe iyo bibaye ngombwa, minisitiri asesa amasezerano y'umurimo yagiranye n'umusirikare. Iyo amasezerano y'umurimo asheshwe, umusirikare bireba habwa amafaranga yo gusesa amasezerano angana na 1/4 cy'amafaranga ahabwa urangije amasezerano. Kubirebana no kwirukanwa, itegeko rigenga ingabo z'u Rwanda riteganya ko umusirikare ashobora kwirukanwa mu ngabo z'u Rwanda n'urwego rubifitiye ububasha kubera ikosa rikomeye cyangwa amakosa y'imyitwarire hakurikijwe amategeko abigenga. Muri ibyo hari abashobora gukora ibyaha nk'ubujura, gukoresha ibiyobyabwenge, ubusinzi, urugomo, ubucuruzi butemewe n'ibindi bishobora guharabika isura ya RDF. Imyitwarire myiza mu ngabo z'u Rwanda yo ni ingingo itagibwa impaka. Ni ibintu kandi byagaragaye kenshi ko RDF iza mu nzego za leta zitanga serivisi neza. Igisirikare cy'u Rwanda kigira amahame menshi nko kubaha, kugira ikinyabupfura, gukora neza cyangwa se kubahiriza inshingano ku kirimo wese, kugira imyitwarire inoze n'ibindi. Izi mpamvu zituma abakora uyu mwuga bakorerwa igenzura. Muri iryo genzura iyo hari ugaragaweho imyitwarire idahwitse kandi itakwihanganirwa arahanwa. RDF ni igisirikare cy'umwuga ku rwego mpuzamahanga. Bityo rero RDF ivuga ko igomba gukomeza guharanira kuba abanyamwuga. Reka nanjye soze ntya. Inkuru zicukumbuye zo turacyazibakorera. Nizere ko subscribe ye wayikanze kera. Niba iyi nkuru wayikunze kandi kanda like. Wakoze kubana nanjye ni iby'agaciro. Wowe umvaga we ntiyahindutse yari Gustave Abayisenga. Nyagasana bishimire.